ngende kuri plateau, njya kuri plateau. Maze kugenda kuri plateau bo bahita banyohereza, maze kubinganira ukuntu mezewe. Hoho nari meze nabi, kuko urumva ko indwara batariho barayivura neza. Hanyuma ndavuga nti wa mana Nibi nabyo sinzi ko nzigera nkuvaho, sinakuvaho nkajya hehe. Ahantu hari ubuzima atari kuri wowe ni hehe. Ndaba determine rero kuvuga ngo nta handi, nta yindi mana nzasenga, nta n'iyindi mana nzabwira abankurikira. Kumva amadurere n'imiti, ubu narahagaritse byose. kuja kuri gazo uraja urateka nk'abandi ba mama, ndajya kumbabura nkunama, ngashira ahandi makara, nta kibazo mfite ubu ngubu. Imana yarankijije. Amen. Amen. Rero turashaka Shalom, shalom bene data. Twongeye kandi tubasuhuje. Twongeye kandi gushimira Imana yatugiriye ubuntu bwo kongera kuba turi amahoro, tumeze neza, tawugwaye, dushobora kuvuga bikemera. Turashimira Imana. Nawe wabura ahantu utamerewe neza, ugwaye, ubuntu bw'Imana bugusange, bugukoreho, bugukize. Ico wifuza ku Mana ikiguhe, kuko ubuntu bw'Imana buracahari kugira ngo bugire neza umuntu wese ubutegereje. Rero twongeye gushimira Imana kandi umutumirwa wacu yongeye kandi kuza kudusangiza ubuhamya bwiwe. Katumwiyegereze, turaguha ikaze. Turaguha ikaze. Imana iguhe umugisha kuba wemeye kuza kandi kudusangiza témoignage y'uburyo Imana yagukijije. Ushize yatubwiye ukuntu Imana yamukijije kanseri. Afite ubuhamya bwinshi. Afite ubuhamya bwinshi, yagira kwizera kwinshi cyane pe kwinshi. Rero turashima Imana rero kubwiwe, kuko ndabizi neza yuko umuntu afite kwizera. Ibirambwira ngo umutima wizera, umutima utizera nta guhimbara Imana. Rero turashima Imana rero yuko afite umutima wizera cyane, afite umutima Imana yishimira. Rero tumuhaye ikaze. Reka bengera twibwire, wenda bari bukwikanigana no munsi nari bumenye ngo ninde. Reka twibwire, atubwire amazina yiwe. Ni karibu. Murakoze cyane. Umubona imbere yanyu yitwa Ndayizeye Febroni, nkaba umumama w'abana bane, abahungu 3 n'umukobwa umwe. Umukobwa yampaye umwuzukuru nkunda cyane, yitwa Ava. Mfite umugabo umwe. Imana rero duhana umugisha mwebwe mwese muri kutwumva. Reka rero duhe ubuhamya Imana yagukijije. Yambwiye yuko Imana yamukijije tumeur. Reka atubwire ido nido, atubwire uburyo Imana yamukijije, uburyo yagiye kwivuza, uburyo yabimenye, uburyo yabyitwayemwo. Yego, ngaho ni karibu. Murakoze kandi. Umubona yavuye kure, ariko ngo nta kure y'Imana. Iyo yizeye nanone biragukiza, igukiriza mu kwizera kwawe. Namwe ndabakangura kwizera Imana, kuko nirwo rufunguzo. Umuntu wese uri kunyumva ndamukangura kwizera Imana. Nukuri birafasha, birarema. Ibyo byarandemeye igitangaza.
ntari kwikorera nta papa na mama bari kuja kumvuza ntabwo bari kubishobora ni ukuri ni Imana yahabaye yonyine. Amen. Murambaza ngo byari bigenze gute? Ndi nararwaye umutwe ntibaza ngo ni umutwe usanzwe, kumbe wari umutwe wa tumeur. Umutwe wa tumeur, si murumva ikintu bita tumeur? Tumeur ni ikibyimba cyari hafi na cerveau. Hafi na cerveau ni ukuvuga hafi n'ubwonko, ariko ntabwo nari mbizi ko ari tumeur, ntabwo nari nzi ko ari ikibyimba, nari nzi ko ari umutwe usanzwe. Ndawujyana kwa muganga usanzwe, ntangira hano kuri mu Gatenga ahitwa kwa Gasinga, abahazi ni hano Rwandex. Baramvura ko babishoboye, bampa utunini twitwa, banyandikira utunini twitwa Bristol-Pen, ndadufata, nadufatiye aho ngaho nyine kuko numva merewe nabi cyane. Ubwo numva umutwe uragabanutse, karaka flako kamwe, kandi bambwira ngo burakaze. Ufite ngo ni paracetamol ya nyuma. Ndataha ntwaye ako gafurako kamwe ka Bristol-Pen. Noneho ngeze mu rugo naryama ari uko nkamize. Maze rero kubyuka nkongera nkumva umutwe, kandi ngumize dutatu, nukuri nugupfurapfa. Je rero uko nababara niko natumiragura, wagira ngo ndiho mira ibishimbo. Ariko umunsi wawe utaragira ntaho ujya. Imana ibikigufiteho umugambi mwiza, kandi Amen. nukuri utwo tunini naratunyoye kugira ngo nkarume ububabare. Tumaze gushira rero nsubirayo, barambwira ngo kugarutse kare. Bagira ubwoba kubera ako gafurako ubundi kamara haba harimo utunini bibanza 12. Sinkibyibuka, umva narabyikuye mu mutwe kubera baranteye ubwoba. Hari n'abaganga rero batize kuvura neza, hize guterana ubwoba gusa. Ofete naratunyoye pe, nuko batabimbwiye ndabirenzaho kugira ngo nkire. Ariko Imana yarahandindiye, bambwira akanini kamwe mu gitondo nakandi ninjoro. Ariko je na saa 6 narakanywa, na saa 10 narakanywa, suiva y'ububabare numva, kuko nkanyoye niho numva merewe neza. Ubwo ndataha, maze rero kumva turangiye utunini, ndumva ndashize. Subira kwa muganga. Maze rero kujya kwa muganga barambwira ati ese mada, twa tunini twashize? Ntitwarashize, nahubwo ni mu mutundi ntitira. Ati oya, ati nitwakubwiye kamwe mu gitondo kandi ninjoro. Ni na saa 4 ndakanywa, yewe na saa 6 na saa 8 na saa 10, ni puruvi ko numvise umutwe wanje ukize. Ubwo ndavuga rero umutwe wanje swa Bristol-Pen. Ubwo bahita banyandikira ibindi, banyandikira udufurako tubiri hejuru yuko nande natitirije. Ubwo ngiye aho ngaho biratinda ko nkira, ariko nkakomeza n'utwo tunini. Utwo tunini natwo numva turasenzwe, ntitugikora nk'ibyo nk'uko mbishaka. Kumbe rwarutimere ruri hariya mu mutwe, muri mpande ya cerveau, ruriho rurakura. Ndiho mu dukarma. Nyuma niho navuga ntoya kwa Gasinga
bahava baguma banyandikira Bristopene, reka ngende kuri plateau, njya kuri plateau. Maze kugenda kuri plateau bo bahita banyohereza, maze kubinganira ukuntu mezewe. Hoho nari meze nabi, kuko urumva ko indwara batariho barayivura neza. Hanyuma ngeze kuri plateau barambwira bati hoya, genda muri Medihire. Mwabonye iki? Ngo genda kandi wihuse. Ubwo maze kugenda kuri Medihire, barambwira ngo uri kunywa ibinini bimeze gute? Ndatatona. Wagira ngo nta n'ubwenge nari nkifite. Tatona nari mfite n'utunini gutya ni twa jaune, ngo twitwa gute, ntatwo nibuka. Atumva ati ngwino mu cuma, banshira mu cuma. Noneho icyuma kirandega, kiravuga ati hariho akantu hafi na cerveau tubonye nk'aga tumeur. Niki? Bati genda rero hariya muri wa Faisal, ejo bazabagucishe muri Imirayi. Rero ntabwo nari bwakimenye. Nkagira ngo nukugira ngo ceclaircise nyene indwara mfite. Ako aho ngaho naho bahise bampa utunini twitwa betapine muri Medihire. Barampindurira, noneho ndatunywa ndatunywa, ariko ntabwo nakize kubera ntibatusha ikirwara nari mfite. Nzinduka nja kuri wa Faisal. Maze kugera muri wa Faisal twaratonda, twari 5, ariko umwe yamara nk'isaha yose. Tukumva kimucugusa tuti none se nk'umuntu yagiye arwaye ntapfirayo. Rero urazi iyo ugeze kwa muganga naho urembye gute, ukabona umuntu aje arembye kurusha ukwawe, uhita ukira. Rero nahise mvuga nti niteho ndacyari muzima. Ako turatonda ndagigwaho, bati injira hariya. Bankubita ipinjama yabo, ndavuga nti ndapfuye. Bankubise ipinjama, ati nturebe hejuru. Ni kubera iki? Hari insinga nyinshi cyane, sinzi ko muri mwebwe mundeba ko haba hari abantu bamaze kugenda muri kiriya cyuma. Mana yanjye, bwari ubwa mbere nk'ijyamo giteye ubwoba. Barambuza ngo nturebe hejuru. Ndareka kureba hejuru, baranyinjizamo ikintu kimeze nk'ingunguru. Ingunguru neza ndayinjiramo. Asha ntikarabaye ntinava hano mana. Nzagushima. Imana yacu irumva. Amen. Irumva, igira amatwi. Ntabwo yaduha amatwi abiri itayafite. Nukuri irayafite. Yarankuyeyo, ntabwo yankuyeyo nakize, ariko yarankuyeyo. Nijye mvuye hari, ntunamenya niyo uvuye. Nukuri hateye ubwoba. Niyo uvuye ntuhamenya, niyo ureba hejuru ntumenye ibyo ari byo. Ariko Imana yarankuyeho, nsubiza ubuzima. Ndataha, bampa, ndagenda kuri gishe, bahereza CV, baranyandikira n'ibyo ndwaye n'iyo CV. Barabashira muri machine baranyereka. Mbona tumeur hafi na cerveau. Ndavuga nti kiri iwanje cyangwa? Ati niyo ndwara rero yakubabaza. Ati fata rero gahunda yo kuza kwibagisha.
baranjyana kwa Professeur Emmanuel, maze kugerayo aranyandikira ibintu anyandikira byose, aranjyana no muri comptabilité, turazenguruka wa Faisal yose, amarandevu yo kuwa kane. Icyo gihe nagiye ari kuwa mbere. Ndavuga nti iyo minsi 3 nazayibyaza umusaruro. Ndiho mbwira Imana nti urakiyonza utakiyongeje sinemera kuri Imana yanjye. Noneho ndavuga nti noneho mbonye icyo nsengera cya seri. Noneho Manuel uwo mu Professeur Emmanuel niwe ngo yari kumbaga kuwa kane. Atariko atubanza usezere, atufite abana ndabafite, atufite umugabo ndamufite, tugenda umugabo gusinyire, atabana bangana gute ni bakuru, nabo bagusinyire. Ntibansinyire iki ngo bagusinyire nyene kuzo kubaga kuko bemeye kubagwa. Ni kubagwa egari gupfa. Ntibansinyire iki ni testament nzabangiye kubandikisha. Ni sawa, nzabagwa n'Imana nditahira. N'amafaranga banyandikiye 800,000 eto nditahira ndabivamo. Sinamubwiye ko nzagaruka kuwa kane, ariko namubwiye nzabagwa n'Imana. Ndamubwira rero wa Mana we, nagutangiye ubuhamya ko ari ugiye kumbaga, ukabona untetereje akazi kawe, ibyo birakureba, biragusha. Nditahira nabyikuyemo ibyo gusubira kwa Professeur Emmanuel. Noneho ntangira rero umushinga wo nsengera tumera iruhande ya servo. Ariko bari bambwiye ko ari Benigne. Abacumva neza cyangwa batacumva ndakibasobanurira. Nanjye ntabwo nari nzi ko biriya bintu hari ibya Mare Bene ibintu mwe n'ibyo. Icyo bambwiye ngo ni Benigne. Icyo gitimere n'izina ryacu ni ukuvuga ko kitarimo kanseri. Ndavuga nti iyo ni atu rero, reka ndayigendereho. Numviriza rero Mana, aha ndagufukamiye, njyewe sinsezera umugabo, njyewe sinsezera abana, ntabwo ngiye gupfa, nzarama. Ushoboye byose, uko wankijije mbere, uriya Mana yankiza kanseri, uriya Mana ikiza sida, uriya Mana ikiza ikintu icyo ari cyo cyose nta kikunanira. Niko nabyumvise. Nimba ari byo ubinyereke, nimba atari byo naho nkumenye nkuveho. Mu minsi 3 numva sinkibabara. Ndavuga nti si byagenze gute ko ntakibabara. Rero je ntabwo nsubira kuri wa Faisal, bahava banshakiranya kubera umunsi wa kane nategeza kujya kubagwa. Kandi kubagwa murazi neza ko ugenda avo bakagutegura, baguha igitanda, kararayo, kabagwa waraye mu bitaro. Rero ku munsi wa 3 niho numva ndyamye neza, nta kintu na kimwe numva. Ntabwo rero nagushiriyemo. Muri iyo minsi 3 uvayo ntabwo wari ugifata kuri bya binini, warabihagaritse? Narabinywa kandi n'imbere yaho narabinywa, byashira ubukana nkongera nkababara umutwe. Muri iyo minsi 3 yo kurasenga niho narasinziriye. Nashoboye gusinzira. Mbere ntiwasinzira? Numva n'abahiriye n'abagona, nkumva nababyusa basi tukajya muri saro twese, kandi je ndiho ndababara nabo bariho baragona. Ndavuga ntoya ibi ntabwo ari ibyanje. Ariko hejuru yuko mbwiye Imana ndonse umushinga, ndonse
ndonse icyo ngiye gusengera pendant ces 3 jours ntabwo nzaja kubagwa Yes. ntabwo ndugupfa ndukuramo kugira ngo nemerere nabo bankwirikira ko nta ndwara n'imwe Imana idashobora. Amen. Nemerere nabo bose banyumva ko muni mwizera ibitangaza bizabazaho. Amen. Dans 3 jours ko nari ngiye gusezera ngo bansinyire nsenga mfukamye nubwo numva ububabare ariko nararyama pe nararyama mbega Imana yampaye konje nubwo kitari bwaveho ariko yaragiturishije. Nyuma ko ndagaruka ndavuga nti se ko bampaye betapine iki nacyo nkumva nacyo bambwira ngo nacyo ni danje ariko nahinduye umuganga nta wa Faisal nsubira sinzi umuntu nabajije ahita ambwira ati wagiye hano Sonatube hari umudokiteri yitwa Alain Sayinzoga Imana yo mu ijuru imuha umugisha. Amen. Ni ukuri Imana senga irakora kuko yambwiye ati betapine kireke une fois pour toutes ati ubwo n'uburozi ntibarandoze rero barandoze pe kuko ubukana bwabo bushize nahita mbabara kandi ntibariho baravura icyo banyeretse. Ati ikimbona ni uwo ni Dr Alain Sayinzoga ati kimbona namweretse yasidi ati kimbona ni cyawe ntego ko ni cyawe twese cyane ngo kiri hehe ntikirebe ariko nikiri wanje ngo amen nawe arasenga arambaza ngo ukimaranye iminsi nganeke iminsi nta nabara ariko ntaho nakimenyeye aho nakimenyeye ni ça fait 2 semaines. Ofete nibagiwe nuko nagihindera navuye kuri plateau banyohereza Indera naho banyohereza kuri Medihiri nabo bantransfera wa Faisal le même jour. Umva ndacabyibuka nubwo Imana yankoreye ibitangaza il y a très longtemps mais ndabyibuka nta wayobegwa indwara yarwaye ukuntu Imana yamukijije n'ama etape yanyuzemo ngayo nguko rero mvuye kuri wa Faisal niho nabasembeye ko ntari bugende kubagwa nzabagwa n'Imana ako mumbabare gusubira inyuma nutwo nari nibutse kuko ça fait longtemps Imana nkijije nuko rero maze gusenga muri iyo minsi 3 ko nari nabyiyemeje nta na apeti nari mfite profita rero kwiyiriza noneho niyirije Imana insubiriza ku gihe sinasubiye kubabara. Haleluya. Ariko iyo tumeur yari iriyo nari nababwiye yuko nahise ngenda yarangabanirije umusonga nshiramwe imiyaga nk'uko abajene basigaye bavuga ariko narayishimye ko kubura ibitotsi durant toute la nuit birababaje ugapasa une nuit blanche abandi bariho baragona birababaza cyane. Nuko rero imaze kunshiramwe imiyaga umutwe uratuza ariko desi natuza kubera nari nabonye icyo kintu muri machine ukuntu kimeze kintera ubwoba ndavuga rero Imana yanjye ishobora byose ko yaturishije n'umutwe shobora kuba yanakivanyemo
njya kwa Sayinzoga rero dogiteri mwiza usenga Imana uri kunyumva Imana iguha umugisha ndanagusuhuje ndagukunda cyane ni ukuri yarampumurije ntaha numva nakize arambwira ati Imana yawe nanjye ndamubwira nti Imana yawe ati tuyisenge kandi tuyizeye nitwa ndayizeye amen nitwa ndayizeye kandi nzi neza ko nibiri imbere izakura byose ntega n'imyanda satani dushiramo ati nibyo ati ariko betapine yireke yihorere ati ni n'uburozi amutunini tumeze neza tw'umweru ako sindatubakumbuje cyangwa sindatwifuriza twari tumeze neza paraporo ya betapine noneho ndatunywa numva nta kibazo sinasubiye no kuniha n'umutwe bose mu rugo bumva nakize ariko je nkibuka ko hari ikintu nabonye muri mashine giteye ubwoba nyuma rero Sayinzoga amaze kumpa utwo tunini narasubiyeyo ndamubaza none se gahunda imeze gute kugira ngo kigende ati kizagenda kubera ntibyumvamo nyine ko cyagenda ntitwasenze okay dukomeze ngo hari icyo wumva ntacyo numva ni ntacyo numva pe urasinzira ntindasinzira neza ngo urarya neza ntindarya kandi nahise ngira apeti nuko ariko rero bya bindi by'umwana w'umuntu ndavuga nti sinzi ko numva ko Imana izacururusa ikakizana ikakishyira mu biganza byanjye ngo mpamye ko nakize ndavuga ntoya reka ngende ku mukozi w'Imana dusengane noneho umenye ko reyerma cyagiye ndagenda kwa Jacques Rubanda ndamushohoje Imana yo mu ijoro imukoresha imuha umugisha nukuri yaranyakiriye c'était mardi aranyakira turasenga ati se wazanye kwizera kungana gute yo ni furu ati ni furu kweri ati ndakubona wagira ngo nta nubwo urwaye reka ntabwo ndwaye ntinje guhamya Imana ngo amen turasenga kuvana icyo gihe kuvana icyo gihe numva nabo hose ubwo naragiye turasengana na Rubanda Bishop Rubanda Jacques aravuga ati Mana urabona umwana wawe aje kwizera umukize indwara iyo ari yo yose kuko azanye kwizera ko ndabona ko agufite mukirize aho ngaho nukuri Imana ya Rubanda yarankijije n'Imana yanjye nizeye yarankijije kuko nasubiye kwa muganga kuba Faisal nta na kimwe numva nta na kimwe barambwira ngo nguraje ngo tukopere mada haya ntabwo nje umunyopera ahubwo nje ku ndabazane CD kugira ngo mwongere musubiremo murebe cyangwa mwebwe musubize muri cya cyuma natinya bafite narakize amati reka tuzaguha rendez-vous kindi gihe niho rero nahise bampa rendez-vous ndasubirayo subira muri cya cyuma hanyuma sibya kabirije nta kintu na kimwe basanzeho amen navuye numva Imana yabaye nini cyane ndavuga nti wa Mana nibi nabyo sinzi ko nzigera nkuvaho sinakuvaho nkajya hehe ahantu hari ubuzima
atari kuri wowe ni hehe ndaba determine rero kuvuga ngo nta handi nta yindi mana nzasenga nta n'iyindi mana nzabwira abankurikira nukuri narabivuze mu muryango wanjye barumirwa bahita bakizwa bose namwe ndabakangurira mukizwe apropo y'ibyo ngibyo mbabwiye utarakizwa kizwe muzuwaze hari imana ikiza hari imana igira neza hari imana itabara yarantabaye rero nimba yarantabaye kuri iyo tumeur nkasanga yarayijyanye ikantabara hari n'igihe nigera gushinga témoignage mbabwira ibya kanseri hari n'igihe nzababwira izindi n'izindi ndwara ni nk'uko namwe mufite indwara nyinshi yabakijije so imana yacu rero ntikiza ngo ni uko utari umunyabyaha ni ukuri ndi umunyabyaha pe ndi umunyabyaha ariko ikunda abanyabyaha ariko ikitwararika umwana wayo kugira ngo ntabwo muri cya cyobo ni ukuri nicyo yankirije ubuntu bwayo yankirije gukiranuka kwayo ntabwo yankirije kubera ntari umunyabyaha ufite imana yacu ni nyembabazi nyempuhwe iratuzi intege nke zacu ntabwo twavuga ngo ntitujya mu ntege nke ariko umuhirwe n'ubimenya ko yagiye mu ntege nke agapfukama agasaba imbabazi Imana kubera ari nyembabazi itimubabarira ako kanya akaryama yemye rero nanjye ndi kubaho ubwo buhamya kuri Yesu mukomere ku mwami wacu yitwa umukiza akiza indwara zose upfa kumwizera gusa shalom shalom Imana ishimwe dushimiye Imana ku buhamya Ndayizeye afite n'izina ryiza cyane hari igihe umubyeyi yita izina umwana ugasanga ariko aramuhanurira rero tumenye amazina twita abana bacu afite kwizera kuri hejuru cyane rero ndashima Imana rero ku ibintu byose urugendo rwose yaciyemwo Imana imukiza Imana igira iki akavuga ngo nafashe n'ukuntu bamuhaye iminsi 3 yo gutegereza ngo aje kumukorera operation akavuga ati muri iyi minsi 3 Imana impaye ni iminsi yo kwimbere y'Imana kugira ngo nyibwire ikureho kino kintu no dushimira ko Imana yumvishije nigeze kubabwira ubushize ubutumwa nigeze kubikisha ndababwira ngo iyo twasenze bigahurirana n'ubushake bw'Imana igihe c'Imana Imana igahita idusubiza rero yarasenze bihurirana afite kwizera kudasanzwe bihurirana n'igihe c'Imana n'ubushake bw'Imana Imana ihita iramukiza rero iyo twasenze bihurana n'umukozi w'Imana we barasengana ha Imana ikora ku gihe cayo iramukiza rero umuntu wese ahuri wizere ko Imana ikiza Imana irakiza Imana iracakora Imana yashaka nabugingo n'ubu ntiducike intege ntugira amaje kubwira ngo naka ko atakize ariko hari benshi hari ibintu byinshi byakize ingwara zitandukanye nawe ahurire rwaye harashariho ibyiringiro yuko igiti cyatemwe cyongera kigashibuka nawe uri ahantu utamerewe neza Imana iracahari kuko Imana kuracahari kugira ngo kubashe gukiza iyo ngwara ugwaye rero muri mission ya Grace Overflow arimo mission yo gutembesha uruzi bwo kubwira ubuhamya bwiza abantu ufite ico Imana yamukoreye akagipartage abandi kugira ngo n'uwundi wese amerewe nawe yumve yuko ashobora guhaguruka rero ubuntu bw'Imana busendere ubwo buntu Imana yamugiriye bwo kumukiza ingwara bwiye gusendera ku bandi bamerewe nabi bongere nabo bahaguruke umve ko Imana ikikiza kandi gikora ibirenze bitwe tuyumvire none mama Friboni Ndayizeye ndashaka kubaza iyo ngwara wayigahigiye kingana gute wayigwaye igihe kingana iki tumve uburyo wayikize byagufasha igihe kingana gute kuyivuza kubisengera bigakira byafasha igihe kingana iki yego nkuko nariho mbabwira muri 2019 nafashwe n'umutwe ndifuza hano kwa Gasinga barampa imiti
niho 2020 iragaruka ariko muri iyo intervalle narakora bisanzwe 2020 igarutse ndasubira kwa muganga barampa imiti ndayikoresha nkakora 2023 rero igarutse niho nahise nifuza ndanasenga cyane niho rero yafashe 2 semaines mpitagira burundu nta miti uri kunywa muri izo miti ndi kunywa wahagaritse imiti nahagaritse n'imiti ntasenze numviwe Imana yavivuye mpita rero ntemwanya ko no mu muryango ko nakize ntakibazwa operation birahagaze gutyo muri izo 2 semaines hagaze uko byagenze kuri Imana yacu nyempuhwe kandi ifite imbaraga nyinshi tudashobora kubara kondora yego umva kuva iyo 2023 ntabwo urongera kandi gufata antidouleur ntabwo urongera kandi kumva udasinzira cyangwa umeze neza ndashima Imana nta mutwe hari umuganga yitwa Alain Sayinzoga nababwiye yari yigeze kumbwira ngo ariko ngo ntujye kumbabura ngo kandi ntujye kuri gaze ngo uteke uhagaze umwanya munini ngo kuko ushobora kugwa ushobora kumva amavertige aje danku ukagwa nka dogiteri twasenze nawe uko niko byagenze sinongeye n'ukuri sinongeye kumva amadouleur n'imiti ubu narahagaritse byose kuja kuri gaze uraja urateka nk'abandi ba mama ndajya kumbabura nkunama ngashyira ayandi makara nta kibazo mfite ubu ngubu Imana yarankijije amen rero turashaka ku umuntu wese yumvishije témoignage afite icyo yamubaza afite icyo ashaka kumubaza mushobora kwandika muri commentaire yego twazongera tukamuhamagara tukamubaza akadusubiza yego kuko arahari kugira ngo akomeze avuge neza y'Imana n'ivyo Imana yamukoreye naho Imana yamukuye kuko yarambwiye ati ibintu Imana yankoreye ntabwo nabiceceka ibintu Imana yankoreye yabishoboka nkabwira isi yose ko Imana ikiza nkabwira isi yose ko Imana ishobora byose nkabwira isi yose ko Imana hari aho yankuye aho yankuye hari hakomeye cyane utekereza kumara iminsi udasinzira utaryama uri kuraribwa umutwe ntabwo ari ikintu coroshe bene data kuryama abandi basinziriye ukarara wicaye uri ubabara buri ijoro ryose ukanywa ibinini ukongera ukabinywa ntabwo ari ibintu byoroshe rero iyo umuntu ari ahantu amerewe nabi akavayo niyo yumva agaciro cy'icyo Imana yakoze rero wagira icyo ashaka kubaza azatubwira reka rero dusengere umuntu wese ushobora kuwucitsa intege ashobora kumva yuko amaze igihe kinini agwaye yarihebye numva ko hariho ibyiringiro mugomba kwanka izo ndwara mugomba kumva yuko imibiri yacu ari ingoro ya mwemera muvuga ijambo ry'Imana mwature kwizera kwanyu birakora cyane uko tubyatura uko tubivuga niko bikora rero kadusengane n'umuntu wese wabugwaye umaze igihe yihebye ashobora kuba agwa atamerewe neza reka dusengane nawe aho uri wongere ugire kwizera kugira ngo Imana irushirizeho kukugirira neza Mana turagushimiye tuguhaye icubahiro tugushimiye ku mirimo myiza wakoze kubw'uyu mubyeyi no ku bandi benshi wagiye ukiza wagiye ugirira neza wagiye wongera imyaka yo kubaho wagiye wongera ubuzima rero Mana turagushimiye tuguhaye icubahiro kubw'imirimo yawe myiza udahengesha kugirira neza abagutakira ku manywa n'imugoroba ijambo ryatubwira ngo mishago no twakiriye indwara none Mana turagushimiye ko imishishagu yawe
ariho umubyeyi yakiriye ingwara yaragwaye zose. Turakwinginga rero Mana yanje ngo ineza yawe, gukora kwawe, gukiza kwawe kuracahari. Ijambo ryawe rirambwira neza ngo ugeze ku musaraba wavuze ngo tout fini, byose birarangiye. Waravuze ngo ingwara zarakize, waravuze ngo ubukene bwara, ibintu byose wabirangirije ku musaraba. Turategereje rero kubona kugira neza kwawe. Umuntu wese uri mu bitaro ugwaye, wihebye, umusange umukize. Uri mu rugo amerewe nabi atabasha gusohoka no gutambuka, umugendere ukuboko kwawe kwiza kugende kumusange kumukize. Uri Imana ibasha gukora cyane ibirenze ibyo twe twibwira. Ndabizi neza yuko Mwami wanje nonaha ari umuntu wabasha gukiza akongera kusuza nk'ibyiringiro agahaguruka hari nkuko wabigire neza Mwami wanje uyu mwene data. Turagushimiye, turaguhaye icubahiro. Ijambo ryawe rirambwira neza ngo ukuboko kwawe ntabwo kwabaye kugufi ngo kureke kunaniwe no gukora. Reka wohereze ukuboko kwawe kwiza gukore kuri uwo mubyeyi, gukore kuri uwo mupapa, gukore kuri uwo mwana, gukore kuri uwo mwana w'umukobwa, ahari hose umukize, kuko uri Imana ishobora byose. Turagushimiye, turaguhaye icubahiro kubikoze, kandi tugushimiye ko Mwami wanje tuzakomeza kubona kugira neza kwawe ku buzima bwawe gutakira. Bakwinginga ku manywa n'imugoroba, tubisenze mu izina ryawe Yesu Kristo, amen.